Twongeye kubasuhuza abakunzi b'Impanda TV na Inzira ni Yesu TV. Izo ni channel nziza zibagezaho ibiganiro bigiye bitandukanye byiza kandi byubaka umurimo w'Imana kugira ngo tubashe kugera mu gihugu cyo mu ijuru. Uyu munsi muri kumwe na Emin uyoboye ikiganiro. Ndi kumwe n'umukozi w'Imana, umumama mwiza cyane, umumama ukunda guseka, umukunda Imana. Umumama rwose mubona imbere ya kamera zacu arasengeye nta satani. Icyo mukundira agira umutima mwiza, nta bintu byinshi by'ibikabyo. Ngo rutari umwasama. Muzaninye rero hano kuri kamera zacu kugira ngo agire ubuhamya ababwira, agire inzira y'agakiza ababwira yanyuzemo. Yanyuze muri byinshi nawe mukumvira ijwi ry'Uwiteka, mukumvira Imana, kuko niho dukura ibyiringiro kugira ngo Uwiteka azatugeza ashaka kutugeza, aduhe n'ubugingo. Uyu mumama rero mubona kuri kamera zacu ni n'umuhanzikazi, akunda kuririmba indirimbo zihimbaza Imana. Sashimwe nishimiye kubana namwe ku Mpanda TV. Nkuko yabivuze, nitwa Mamira Vine. Ndi umuhanzikazi, Imana ihagurukije muri iyi minsi. Ndi umubyeyi w'abana batatu b'abahungu, ariko mbyaye kandi umwe we yaratashye. Hanyuma insengera nasiyonali kuri ADPR. Mfite umutware, umutware umwe nyine. Ndumva ari ibyo bibaye. Mamira Vine. Mamira Vine. Ko ufite akazina keza. Oh, merci beaucoup. Mamira Vine niyo mazina yawe cyangwa se amazina yawe bwite witwa? Amazina yanjye nitwa Joseline Nyiransengimana. Yego. Lavine. Ni izina ryankujije. Urabona iyo ukivuka hari akasirino baguha. Ni keza kabisa. Niko kankujije. Urumva aho navukiye ku Kamonyi ni naho iwacu. Niryo bazi kuko ujye ubaza Joseline cyangwa irindi zina ntago barimenye. Ntaryo bazi. Ubwo bivuze ngo umutware akuzi ku kazina ka Lavine. Ka Lavine. Urumva Lavine ni ryo bazi aho ahantu nize troncome primaire seconde superieure aho narangiye. Mbese ni Lavine. Ni Lavine kabisa. Impamvu rero narikoresheje, urumva deja kuba narize ku bigo bigiye bitandukanye, bambona nk'umuntu utarakundaga ibintu bya Kristo, utarakundaga ibintu by'uburokore. Naravuze nti batazambona bagashidikanya. Yego. Ngo bakavuga bati se urantira Vine tuzi. Yego. Se mbese naravuze nti kankoresha izina banziho. Yego. Izina ryankujije, noneho ndikoreshe no mu mwivuga butumwa kugira ngo cyane ko nanarikunda, ndarikunda. Ariko nubwo buryo narikoresheje kugira ngo umuntu uzambona atazanyitiranya, azavuge ngo dore Lavine wa kera, dore na Lavine w'icyare mwigisha. Niyo mpamvu navuze nti mami ni mama w'amahanga. Mami nyine nahinduriwe izina ubundi mama. Ni Mamira Vine. Yego. Yes, nuko. Ku Mpanda TV rero n'abantu bakurikira Inzira ni Yesu TV bakunda ubuhamya cyangwa se bakunda ubuhanuzi, bakunda ibintu bibiri, bakunda ubuhamya n'ubuhanuzi. Uri umukozi w'Imana, uri umuririmbyi, uri umuvugabutumwa, ufite n'ubuhamya bwiza kuko nagiye mwumvaho. Ndagira ngo rero mbere y'uko dutangira mu gisate cyo kugira ngo tuvuge ubuhamya, tugire ibyo dusangiza abantu byubaka, mbanze ngusengere ubundi dukomeze n'ikiganiro. Uwiteka nyine ngabo, turagushimye, turaguhimbaje, tugushimiye ko waturinze, tugushimiye kugidutije umwuka wo guhumeka. Uwiteka nyine ngabo, uhabwe icyubahiro. Ntacyo twabona twagura Uwiteka Kristo Mesiya. Umwuka duhumeka Uwiteka Mwami, uko uturinda, uko bukeye n'uko bwije, ibyo byose Uwiteka ni ubuntu bwawe. Urakoze nyine ngabo, icyo tugutuye cyangwa se icyo tuguhaye ni ukugukorera
tukaguha imitima yacu kugira ngo yiyobore witeka rero ngo yinubane natwe mu kiganiro witeka kigiraho gikura abantu kigire naho kibageza mu buryo bumwe cyangwa ubundi kugira ngo nuko numva iki kiganiro n'ukumva ibitangaza ukora nawe abashe guhembuka abashe gusubizwamo ibyiringiro urakoze rero ngo amashimwe nibyo kujya byawe reka tugushime kuri Imana ihambaye urakoze nyine ngabo turaguhamagaye kugira ngo uze utwiyoborere mu izina rya Yesu Kristo tubyambaje twizeye amen mamira vine rero nakunze karavine ngiye kuzaya mpamagara ravine mamira vine nta kibazo yego nagira ngo nguhe mikoro noneho ubundi utangire uwinjiza abantu mu kibwiriza cyiza cyangwa se mu butumwa mu tugiye kubaha Imana iguha umugisha Imana ibaha umugisha mwinshi ndumva natangira nshimira Imana n'ukuri kandi nshimira namwe mwantumiye ku Mpanda TV Imana nibaha umugisha hanyuma twatangira dusoma ijambo riri kumfasha muri iyi minsi riboneka mu Bafilipi Abafilipi ibice bitatu umurongo wa karindwi nakwisomera nta kibazo haravuze ngo nyamara ibyarindamu yanjye nabitekereje ko ari igihombo ku bwa Kristo ndetse n'ibintu byose mbitekereza ko ari igihombo ku bw'ubutunzi butagira akagero ari bwo kumenya Kristo ku bw'uwo nahombye ibyanjye byose ndetse mbitekereza ko ari amase kugira ngo ndonke Kristo amen Imana ishimwe cyane iri jambo riramfasha kandi ndakwinginze nawe niri gufashe kuko hano haravuze ngo ibyarindamu yanjye nabihinduye ibihombo kubwo kuronka Kristo mwene data duteza amatwi cyangwa dukurikiranye wowe ni iki waretse ku bwa Kristo yego ni iki waretse ni mbese nakubaza ngo ni igiki wigomwe ku bwa Kristo kugira ngo akwishimire abone ko umukunda kuko uyu iri jambo riravuze ngo ibyarindamu yanjye nabibonye nk'ibihombo ndetse mbibona nk'amase kubwo kuronka Kristo hari ibintu byinshi twajyaga tubona nk'ibintu bifite umumaro kuri twe by'inyungu ariko tumaze kumenya Kristo tubona ko dukwiye kubihindura ibihombo kugira ngo tumuronke Kristo Kristo we ashaka ko hari ibintu tureka yego hari urabona iyo ufite umwana hari uburyo umubwira ngo mwana wanjye reka ibi yego kugira ngo iyo umwana icyo giye yakumviye kuko ntago ubu umucyaha nk'umubyeyi umwanze ahubwo buri mu muhitiramo ibyiza niba umubyeyi akubwiye ngo reka ibi reka kunywa itabi reka kunywa inzoga reka busambanye reka reka ingeso mbi reka inshuti mbi nuko umubyeyi abagukunda rero niba ni Imana hari ibintu dusaba kureka ukemeruka ukabyigomwa kabireka icyo gihe nukuri Imana ubishuti yayo Imana irakwishimira kandi Imana ibabugufi yawe nubwo wahura n'intambara niyo wahura n'ibikugerageza by'uburyo bwinshi niko umuririmbyi yavuze niyo wahura n'ibintu byinshi bikugerageza ariko Imana iragenda ikakuba hafi ikagucira inzira ntago ujye umenya ukuntu bigenze n'ukuri umuririmbyi niyo wavuze ngo sinzi uko bigenze ngo kandi sinzi n'ukuntu bikora ngo ariko icyo nzi neza ngo nuko iyo utegetse bitungana rero bikwiye ko nawe ukwiye kuvuga ngo ibi bintu byarindamu yanjye mbibona nk'ibihombo ibi bintu byari ibinezeza byanjye mbibona nk'ibihombo mbimita mbireka ku bwa Kristo ese wowe ni ibiki waretse ku bwa Kristo ese wowe ni ibiki wigomwe ku bwa Kristo Kristo ni umwami ugira neza ntago dukwiye kuba
twareka kumwumvira kubera ko nubundi aduhitiramo ibyiza nagwa Kristo yakuyobya ngo akuyobye inzira kandi yaravuze ngo niwe nzira n'ukuri n'ubugingo ngo kandi nta ujya kwase atamujyanye kandi Petero niwe wabajije aravuga ngo Kristo twebwe twigomwe ibyacu tukagukurikira ngo uzatugororere iki arangije Kristo aramubwira ngo mwebwe mwigomwe ibyanyu ngo mwebwe mwigomwe ibyanyu mukankurikira icyo gihe ni Petero wabibajije Kristo ngo mwe mwigomwe ibyanyu mukankurikira ngo mukiri mwese ngo nzabakubira uribaza Emi icyo kintu nokuvuga ngo mwe mukiri mwisi nzabakubira ngo ikindi mbahe n'ubugingo uribaza Imana ikubwira ngo ukiri mwisi nzakugirira neza nzaguha aho kuba nzaguha imyambaro nzaguha abana nzakubakira noneho narangiza Imana iratetesha cyane amina Imana ni nziza ndayikunda numva nshaka kuyikorera mbese nku ikamamara Imana ni byiza Imana no gukorera Imana nta gihombo nta gihombo n'ukuri iye nakagasura ni Kristo akagasura ni Yesu twigeze kumbaho nabi tudasa neza hari ukuntu iyo ukinjira mu gakiza nibyo ndi bubabwireho iyo ukinjira mu gakiza hari ukuntu Imana igukubaho kugira ngo ikumaremo inkamba umuririmbyi niwe wavuze ngo mvugutira kandi ucure inkamba zose zimvemo ngo mpindure icyuma cyawe ngo uhore ukoresha Imana ishimwe ubwo rero Imana irabanza ikagukamura ikiguhamagara ikakumaramo inkamba n'imiteto mbese n'amashagaga bwa butesi bwose bukagushiramo ubundi kagaruka agasura keza cyane murabona ko ntacyo mbaye ntacyo mbaye ndi proud ya gakiza ndi proud ya Yesu kubera ko Kristo nawe ntago yatewe isoni no kuba yatubambirwa kera ngo ntitwari ubwoko ariko yaduhinduye ubwoko ntago dukwiye kumva ko agakiza ari akabantu badasobanutse ntago agakiza ari akabantu babuze uko bagira agakiza ugomba kukabamo umva waparitse Range Rover waparitse Vewiti umva utaha mu gipangu kimwe cyiza umva ntago dukwiye gusenga kuko dukenye nukuri mureke duhamye Imana mu buzima bwose turimo nubu uri umukire nubu ufite mbese nubu udafite mbese wamamaza Imana Imana nayo yishime igize ivuga iti uyu mwana wanjye turabana mu buzima bwose iyo akize ndamubona iyo akennye ndamubona nukuri icyo kintu nicyo nababwira ngo dukwiye kuba maso tugasenga Imana ibihe byose kandi tukayiyegurira ntiduterwe isoni n'agakiza ntiduterwe isoni no kwitwa abarokore ntiduterwe isoni wenda hari abagenda batukisha izina ry'Imana ariko nta bapfira gushira nta bantu bapfira gushira abantu b'Imana baracyahari abantu b'Imana baracyahari abantu umuntu wasanga akakuhumuriza arahari nubwo hari uwo wabibwiye akakumvira ubusa ariko haracyara abantu hari acyari ibihumbi birindwi bitarapfukamira Bayali nukuri rero nabwira umuntu ngo birakwiye ko ugira ikintu wigomwa ku bwa Kristo nufata ibintu byose ngo ubigotomere ugotomere ibyaha ujye gusenga oya gukizwa nabi bitera umwaku ubwiza bw'Imana bukakuvaho Imana ikakuruka kuko ijambo ryarambwiye ngo ubwo udakonje kandi ntushyure ngo ngiye kukuruka ntago ari byiza ko twategereza kurukwa n'Imana ntago ari byo rwose Maravine ubwo twari turimo kubabwira ku ijambo ry'Imana kugira ngo tugire ibyo tureka kubwo kuronka Kristo ni ijambo ryiza cyane umuntu wese yakumva akumva ni ryiza none rero turagira ngo dutangirire ahantu
kubwo kuronka Kristo ni ibiki wagiye ureka ku buryo bwo uri mu gakiza ndagira ngo mbanze nkubaze ukamazemo imyaka ingana iki wakijijwe ryari nakomeje mbivuga ko nyiri umukobwa narasengaga biraho nyine bya bindi byo kujenjeka hamwe ushobora kuba wavanga vanga ibintu kandi ukaba no mu nzu y'Imana babandije sitajya avuga ngo nabapagani bo mu rusengero niko nari meze nkiri umukobwa muri babandi babapagani bo mu rusengero eh babapagani wajyaga gusenga ariko nawe urumva pagani wo mu rusengero ndo mupagani wo mu rusengero ko byose ukagotora eh abapagani bo mu rusengero se ko numva bagira hagiye ngo abapagani bo mu rusengero ni wa wundo abapagani ni babantu basenga banakora ibyaha sibyo ntugira ibintu wigomwa nkuko ijambo maze kurivuga ntago ibintu byarinda mu bihindura ibihombo oya byose urabifata ukabigotomera sibyo ugasenga mbese byose wibona mu bintu byose ukumva bireshejwe nta mutima ubuguciro rubanza ufite ubwo rero ngiye wagakiza kanyako nakaronse maze gushaka umugabo maze gushaka kuko njye nari narabwije Imana ukuri nari narabwije Imana ukuri ndayibwira ngo Mana mbwira Imana kuko najya mama yajyaga mbwira ngo nzaba umurokore wo muri ADPR ni umwadeperi kuva na kera nyiri umukobwa kuboho ndibuka yajyaga ashyira mu mucyo nkakuramo vuba vuba inka byanga cyane mwumva birabishye mwumva ndashaka kwiyumvira indirimbo z'isi mwumva niyo guyanje mwumva nibyo bintu byanjye mwumva nibyo binkurura ariko iyo umaze kuronka Kristo uziko n'ibintu bya Kristo bijya bidukurura ukumva wumvisha ijambo wumvisha indirimbo z'Imana kumva ubushagarira ukumva ukumva nabyo biri kugukurura Yesu ajya aza akatuvunjira ubwo rero nkiri umukobwa mama yajyaga mbwira ngo mwana wanjye waje ugakizwa ukajya mu nzu y'Imana tukaba ba deperi ukaririmba muri korari y'urubyiruko we yaririmbaga muri korari ya Galilaya hari mu Gasyata noneho ndamugana umva rero mama muri Gatsata muri Gatsata ndamugana mama njyewe ntago kubeshya Imana nabishobora ndumva umuhamagaro w'agakiza utaraza ahubwo mbwirira Imana nari nkiri umunyeshuri yego nimbwirira Imana izamfashe nige ndangize nkora ubukwe ningera mu rugo rwanjye direct nzayikorera rwose ibintu byose aho izancisha nzacaho sha Imana irumva Imana irumva mama ati okay nta kibazo sha Imana ibyo nayisabye arabinkoreye inkorera ubukwe ndabyibuka maze ibyumweru bibiri nkoze ubukwe yego nyifite yewe na kwafe y'ubukwe mva nari narumva narasukaga nkambara amapantalo nka maverne ibintu byose amashinete namba ibintu byose urumva noneho mpura n'umuntu arandarika ku rusengero iwabo njyayo njyayo maze kujyayo Imana nkigerayo ibirambwiye ibintu byose irambwira ngo ukiri umukobwa warambwiye ngo ninkukorera ubukwe nkakubakira uzankorera ibyo sinabikoze imbwira ibindi byinshi najyaga nyisaba wajya kuyisaba ngo Mana nunkorere ibi nanjye nzagukorera nunkorere ibi nzakorera uri kumva ndangije ndavuga se uyu muntu aranzi uyu muntu urumva nyiri umwana mu gakiza ntazi ngo Imana iravuga ariko Imana iravuga pe nubwo hari abari kuyibeshyera muri iyi minsi ariko iravuga iravuga kuko icyo gihe yambwiye ibintu numva binkoze ku mutima irambwira ngo rero mwana wanjye ndaguhamagaye yego ndaguhamagaye kandi ndaguhamagaye nk'umwa DPR
niko yakubwiye nguhamagaye nk'umwadeperi nk'umurokore mbese hari abantu Imana yahamagaye hari abantu Imana ihamagara ari imbata akaba ari nabo umudendezo yego abantu b'umudende hari umuhamagara w'ububata n'umuhamagara w'umudendezo w'imbata rero irakubwira ngo caha kakubwira ngo reka iki icyo gihe iyo unirwaniriye ukabikora irakunyafura ngo iki niyo mpamvu buriya abantu bajya babyitanya wa munga yewe we hari umuntu ugeze kumbwira ngo yari yarakijijwe ariko abona abandi bakora ibintu we Imana yimubuza nyine wenyine none aravuga ati ako ngi wabikora nkareba wenda ko yanyemereye ngo ubundi kwambara ipantaro bujya si icyaha ntago ari icyaha nibyo nkubwira ni hari abantu bahamagawe umuhamagara w'umudendezo noneho ngabona abandi bakobwa bagenzi be bambaye amapantaro nawe rero ipantaro ayikundaga ariko inamubera nongo rimwe aza kubatereka nanjye nkakubitemo ngo yayiteyemo nk'abandi bose ngo Imana yohereza umukozi w'Imana namubwira ati ndakwica cyane ngaravuga ati so bimeze bite ati wowe ugakora ikosa ukansebya ugakora ibyo nakubujije undi ati ni bike ati kiravuga genda uhubuzemo izo pantaro na utwo tuntu tw'udupantaro ntabwo nushaka ndi nakubwiye ko ndi Imana ifuha nanjye ndaje nkubwiye pantaro ngaragenda uhubuzamo maze bagenzi bakamwa ngo n'ukuntu ipantaro kubera ngo mu byihorere agaceceka akavuga ati njye Imana yarabimbujije ariko izo mana zanyu ba bandi nyine batizeye yego dukomeze nuko sha irambwira ati ndaguhamagaye nk'imbata nkuhamagaye ngo ukuremo icyo gihe nayo inambaye shenete inambaye amayivuwari nayo inambaye amaherena irambwira ngo nyemerera ukuremo byose mbikuramo yego urumva nari mfite ivuwari nakoranye n'ubukwe zaranze kumvamo hari ibikomo je bimeze nk'amahembe bikoze mu mahembe y'ikiharya zitwa givuari ndumva abantu bazambaraga kujya ku maboko bimeze kuko nagiye kuzikuramo mu bukwe ziranga ndazireka uzikorana ubukwe nzikorana ubukwe nyine urumva kuko byari byemewe ntabwo ari umwadeperi ntabwo nari umwadeperi nasengeraga restoration ubwo nyine ari umukristo ariko muri iryo torero ribyemera nabo nta kibazo uri kumva nuko uwo munsi mpamagara ivuwari zabaye nk'izikuramo nazikuyemo nkuramo shenete nkuramo amaherena uri kumva ariko nongere mbwira abantu babyambara ntago pe muri abarokore muri n'abantu b'imana kuko ijambo ryaravuze ngo yego ni umuririmbyi wavuze ngo buri muntu mwitorera biwejeje uwejejwe muri ryo yego abantu bambara amapantaro basuka ntago ari abapagani ahubwo ni umuhamagaro wabasanze gutyo Imana uko iturema bamwe ikabagira bagufi abandi barebare abandi banini abandi bato nibwo bumana bwayo kuba twayise hari uwayisenga asutse rwose biremera dusengana nabo ndanabakunda ndanabakunda ariko ushobora kubigana neza ntibikunde ubwo rero ndangije ibirambwiye ati nkorera kandi nkuhamagaye nk'umurokore wa ADEPR kuraho naragiye nkuraho ama menshi nkuraho ibikirambwira ngo kuri kiriya kintu cy'ipantaro wavugaga irambwira ngo si nkushaka mu ipantaro kuko uwo munsi ibimbuza naraziretse nsigarana ipantaro imwe kwa kundi nyine uba wumva agatima kakire hare noneho ndangije uzi ko natashye rimwe mvuye gusenga nkasanga amapantaro yanjye ne naragundiriye imbeba zayariye zagiye ziyarya ndavuga nti sha umuhamagaro w'Imana ni hatari sha kuva ubwo numva ntinya Imana ndayemerera irankoresha Imana ishimwe Imana irankoresha
ndavuga nti mana aho uzambwira kujya nzahajya icyo uzambwira gukora nzagikora imana yacu ni nyembaraga kuyikorera rero nta gihombo ndibuka nkikizwa nyiri mu narakizwa nyiri umukobwa nsubira inyuma ho gato nakunze ibintu byo busitari kuko ndi ku ishuri nabaga ndi mu ma dance moderne aho nize tronc commun aho nize primary hose nakundaga ibintu byo busitari nkumva ni nzaba umusitari nyine ndibuka nkirangiza ninjiye mu bintu byo gukina amafilme sha filme nkinnye twagera kuri scene ya nyuma bigafeyiringa cyangwa se bikaba ngombwa kumvamo bakazayikora ntahari nkayoberwa ibyari byo ngeze aho mbivamo nkimara gushaka Imana yarambwiye ngo ninjye wanze kuba umusitari mu by'isi ariko nzakwamamariza mu byanjye ndashimira Imana ko nta jambo ivuga ngo rihere Imana yangize umuhanzi iranshyigikira inkorera ama audio video byose mbona ari Imana mbikesha ndayishimiye Imana nta jambo ivuga ngo rihere Imana ishimwe cyane Imana ihabwe icyubahiro Imana rero narayibonye Imana mureke tuyikomezeho Imana ni umukozi w'umuhanga igira neza nkiri umukobwa kiri umukobwa wataye agakiza uragenda n'ubundi wakomeje kwihugiraho ujya kugira no mu byo gukina filime ese gukina filime ni icyaha oya ntago ari icyaha tubwire rero ukuntu urabona hari ukuntu Imana yarambwiye ngo iyi ndeka nkabikora iyi kureka ukagira umudendezo nari kwamamara pe nkanagera kuri yego ariko ubugingo bwanjye bukahangirikira niko yakubwiye burahara urumva yashakaga ubugingo bwawe abantu ntago dufata ibintu twese kimwe ntabwo imbaraga zacu zingana n'ubu mbyemba numva nzazikina nzamba numva nzazikora n'ubu bumva uzazikora ndabikunda cyane ariko ndibuka imbwira ko yabonaga ubugingo bwanjye bwahangirikira hari ukuntu nyine wivuruka cyangwa yabonaga utarakomera mu gakiza yabonaga ntarakomera nafite imbaraga z'umutima nyine nkiri nk'umwana nuko iravuga iti reka nzamukoreshe nzamumenyekanishe amaze gukomera mu gakiza sibyo mu gakiza ubwo wenda nubwo buryo yabibonye naho ubuzi kuzikina ni ibintu biraryoha cyane wakina rwose bitewe na Lore ariko ubwo urumva deja yarambwiye ati nge nyemerera nzakuvunjira Imana iravuga nzakuvunjira nyimara kugera mu gakiza urumva nabigerageje nyine umukobwa irangisha irambwira ngo nyemerera nzakuvunjira mu byanjye kandi uzamenyekana nzakumenyekanisha niba nava kuri cano njya ku yindi nitwa Mamira Vine umuhanzi kazi urumva Imana iri mu kazi oya nibyo bundi buriya nibyo nyakwigendera Teogene yavuze ngo buriya iyo uri mu pastel akunda pastel nakubona ukantu ubonye uri pastel niko yakundaga ngo ukaba uri umu pastel ubura ngo umu pastel ni titre nziza cyane none se si nk'umuhanzi se ni nk'ubuhanzi yes buraryoha ako biraryoha ni ukuri ngo iyo uri pastel ngo iyo uri umu pastel ngo ufata mpiri ngo ugasengera abayobozi ugasengera igihugu ugasengera abantu bakomeye ukubera ufite titre kubera uri pastel ngo pastel ngo nguzana ngo general ngakamubateza yego wa mukandi ngo kandi ari general ngo pastel no yarabivuga ngo nyubunge ndi pastel ngo dore na mama pastel urumva ko yabihaga agaciro urumva nyine twebwe hari ibintu pastel rirubashwe hari n'abataryubaha kandi baririmo baba bumva biraho ari ibintu byagombaga kubaho
rero njewe mama Rafine rero Imana irakubwira ati hari ibingibi utagomba gukora turakomeje hari kubwo kuronka Kristo urakomeje urashatse Imana irakuvunjiye koko ugeze mu gakiza urakomeye tugeze aho kuvuga ati ubu ngubu ngiye hari na filimi nakina ariko bitewe na role nk'uko nguko ba aba mama pasteli bakina n'amafilimi y'Imana muri izo filimi zose ubugenda ubona zitarimo zirimo ubutumwa bwiza izo nazo byose nta kibazo bujye ikibi ni ugukina filime idahesha Imana icyubahiro gukina filime ubundi icyo acting cyangwa se buriya yego ibintu byo gukorakoranaho cyane byo kwiyegerezwanyaho cyane gusomana umusore yakubwira ati nyegera akagukoraho akabara gusomye ikavuga ati ntaranakomera none akomeje muri ibi n'ubundi uzazagira ugasubira hahandi yego igukuramo uri warakinye nka filimi zingahe nubwo zasohokaga yego kubwo umugambi w'Imana ubu proje rap ukininde yego ukininde aba nawe yarafite ibikoresho gusa yibu yaragiye muri Amerika abaragize abafashe aramfashe n'abandi bantu turakina nanyumisha ndi gukundana yego gusa mbikora numvaga mbikunze nawe twenda kugisoza abura nka senyine yego inayibira irafeyirinze ubwo hari impamvu nanjye aho mafite ubuhamya turi hahandi kubwo kuronka Kristo hari ibintu bimwe na bimwe itubuza kandi birimo inyungu ku buzima bwacu mu bigaragara ariko iterambere ariko ryo mu mubiri ariko mu buryo bw'umwuka kubwo kuronka ubugingo hari umuntu warasezeranyijwe ubugingo ukavuka Imana nagusezeranyije ubugingo uri umunyabugingo Imana iragufuhira kugendaho ujya gukora ikintu idashaka vati oya ujya kunyura muri no nzira ukavuga ati ikavuga ati oya none uyu ushatse kunyuramo n'imbaraga reka mubwire ibintu gukorera rero yewe data we yego uravuga ati se kubera iki nawe usigaye ukabya yego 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 kunabi hari haraho Imana ivuga ngo aho kugira ngo nguhombe ngo naguhombye hari abantu batajya bumva rira jambo cyane hari abantu batajya bumva rira jambo burundu ugacuruza bikanga amayira yose akifunga kugira ngo ikuronke umva yego ibihumbi imana rero igifunga ari mu gipangu cye haparitse imodoka buretsanse arishyira ku isoko abura n'umuhadesa ibihumbi 200 iramubwira ati nge narafunze aho cyo giye ubwo uricara ukavumira nta kindi kintu wakora ubu wishwe inzara n'imyaka ingahe ko mbona utoshye reba uko ndimo kukurebamo hano muri kamera rwose amatama reba ukuntu umeze wagira ngo uri mu ka perezida ariko
warashonje ubu ngubu yego ubu nyine warashonje nawe wumva inzara mhm rwose umwana wa mbere mu ego kugira ngo bishire isanzwe nyine nyine y'amashuri asanzwe yego ushike yego yabonaga umudabagira ufite yego cyangwa se cyangwa se utazateza umugabo hejuru washonje ngo kugira ngo wige umugabo abura akazi nawe ubura akazi iragenda irafunga nge yego amasaka anasanzwe y'impenge babyita impengero ubwo iyo bayatetse irakwigisha uteka amasaka ubwo se mubyeyi wajyaga amasaka ukabona amashereka kuko ntago famiye yagutunga urani bazagushuke uriya urani bazagushuke rega famiye zituberaho kuba zitureba gutyo imwerewe ariko famiye ugeze mu rugamba burya buriyo iyo ugeze mu rugamba uri umugore ukaba ufite umugabo iryo ni ishuri ryanyu we n'umugore iyo ni famiye nyine hari ukuntu nabo ibibagiza ikaba kwibagiza kugira ngo ubanze unyure mu ishuri bakazabimenya wakize wazajyamo no kubona bakubwira ati atu urase twamufashe iki kandi uri kwihwa aho ni imana imana ni igitangaza cyane uzi ko hari igihe ufata inshuti zawe ubona zinishoboye ubona zinafite ubona ukazizengurukamo ukazisaba akazi ukakabura uziko byize kumbaho njye ubundi ubu nzi ibintu bine byo gukora mfite na certificate njye na diplome ibintu bine byose hano mu mujyi wa Kigali najyamo nkakora byose nabizengurutsemo njye na applying nyine nsaba n'akazi no hanze na applying no hanze wapi biranga abo twasabanye akazi bakakabona kandi njye natsinze bo batanutsinze njyewe hari na kampani imwe hano mu Rwanda yitwa Liquid Telecom ibigendanye n'ikoranabuhanga twagiye gukuramo ikizami mfite stati nziza background yanjye nziza igaragara noneho njyewe ndagenda ndagasaba dukorana ikizami badukoresha interview bira nyine ngenda yitsinda noneho njyewe bagiye guhamagara abatsinze ntibamamagara noneho nahuye ndi mu mujyi noneho uwo nari najyanye mubwira ati muriya kara kwa kundi mugenzi wawe ngo kujya kara uzi ko bamufashe atanatsinze noneho arangiza arambwira ati emiti nari nzi uko bakuzanye ukorera mu yindi branche yo mu ntara ndavuga ati ahubwo se akazi mwari agatangiye ngo nisetse batubwiye ngo bazaduhamagara ati tumese kuki bataguhamagaye emi kandi ari wehe wananjyanye kandi twarabonaga ari wehe wanatsinze nyine ndamubwira ati sawa nta kibazo mukore urahaba hari impamvu nuko navuze nimwe ubundi njya gusaba akazi nyirangiza kwiga tucyangiza kwiga kuri Flash TV ndi kumwe na Kalisa Karasira twariganye no muri secondaire y'ubujya tujyanayo dukora interview turayikora dusaba akazi ibintu nk'ibyo turanagenda
uziko nyuma baje kumuha akazi se ngiye nibakame kandi nari nanatsinze mbese nirukansa ahantu henshi nsaba akazi ariko biranga icyo gihe dore icyo nakoraga kujya wende umuntu ashobora kumva ngo uritse no kubeka ibyangaga nje sinzi hari ibintu twinjiramo nange ubungeze mu gahe ko kubwira abantu gato hari ibintu twinjiramo ndagira ngo abantu babyumve tukasa nk'ababyinjiremo dukina nyamara Imana ikabigera seriye twe tukabyinjiramo nyine dukina ariko Imana ikabigera seriye njyewe na okay njyewe nari ndi umucuranzi mu rusengero ariko ncurangira korari ntago mvuze ngo nidukore nkagenda nkajya gukora tukajya gukora noneho hari ukuntu uri ukiri umusore kandi Imana ikubona ko ufitemo inyungu hari byinshi igenda ikubuza nongewe nabonaga akazi kansaba gukora no ku gatatu nkakora no ku cyumweru nkakora simbona uko nzajya gukora umurimo w'Imana ntago nacurangiraga amafaranga nyine simbona uko njya mu rusengero rw'Imana ngo mfashe yakorari nyicurange inaririmbe kandi ari njye wenyine bafite Imana inambone kuko urumva nkore n'umurimo w'Imana rimwe ndabyukanye nigeze gukorera abazungu kutambona ngo kingena kuri abazungu kimihururu abazungu abakobwa batatu ndabakorera nta n'ikibazo tunakorana neza ariko kwa gatandatu no ku cyumweru nkakora kuva ku wa mbere ahubwo nuko unagera muri weekend mu gihe cyo kuruhuka ahubwo kare bwo bagiye hehe mu mapiknike yabatandukanye kandi ari njye ugomba kuhasigara urumva none bakambwa atemi turabizi gusenga ariko ntago uzajya gusenga uzajya usengera noneho ariko kubera nari mfite inyota y'akazi ndavuga ati nimushaka muzanambwire nzajye nzahajyama iteka ryose nkora nyine n'umurava mwinshi mva icyo bita guterana kw'abera amateraniro ndayibagirwa pe muri njye noneho ngo hari ukuntu abamama nk'umwe akamamagara ngo ese mukozima wagiye wataraka nanjye shagiye nahereye kuri tekeri nta gafaranga ndimo gukorera agafaranga ati subwo ayo mafaranga uzi ko azagutunga umumama umwe ariko yigeze kumbwira bati ataranunga se abandi ntibakora ngo gurega Imana iragushaka natarekoye noneho byaje kugenda gute ngira mfite kontra pe ndi umusore nari nyiri na muto nari mfite kontra y'umwaka bana tunabanye neza banambwira ati nitujya no hanze tuzakujyana nanjye nkakora neza mbye pe uzi ukuntu byagenze se bagiye ibyo urusengero ntiwabimbwira rwose ndakurahiye cyangwa ibyo kujya guterana ubwo nyine nateranaga mu buryo bwanjye mu nsenga bisanzwe ariko byo mubwira ngo Imana iyo igushaka hari ibintu bimwe igenda iguhombya uzi ko bagiye nko ku wa gatanu bagiye muri picnic zabo ntago twajyanaga bagarutse ku wa gatandatu bagarutse ku wa gatatu nijoro ku cyumweru warambwira ati Emi byabaye ngombwa ko bitunguranye tugiye kugenda ndikanga mugiye kugenda se kubera iki ngo hari intambara irimo kuba muri Afghanistan yari abaganga b'inzobere bavuraga bazaga bavura ariko ari ibihugu byabohereje ngo hari intambara irimo kuba muri Afghanistan batwohereje kujya kuvurayo komora nyine wumva iyo hariyo intambara zikomeye abantu bapfa bo bagenda bafasha abantu izo nkomere bavuga ati noneho rero kontra twasinyanye ibaye ngombwa kuyo kwihagarara gusa ntago tukuvira amaho umwaka barawumpembeye uretse wumve ko nari mfite kontra y'umwaka maze gukora amezi atandatu bampembera umwaka wumve barambwira ati ariko ni ukuri kw'Imana nitugaruka tuzakubwira wongere uze dukorane nitugaruka mu Rwanda narababaye bitewe n'ukuntu nashaka ko nitwara neza nkabitwaraho bakazanjyana ndababara numva ndababaye ndarakarira n'Imana vuga ati ubu nari mbonye akantu k'akazi none unanabigenjeje gutya ndabyanga noneho ndivumbura sinongera nanjye noneho gusubira gusenga no gucuranga komeza nawe ugomeze ubabwire nanjye ndaza kongera mbabwira ngeze aho mbaye nsubitse kugira ngo ikigara kitabi cyanjye gusa yego dukomeze yego yahatari wariya masaka y'amamera
ufite umwana uri kumwe n'umugabo asohoka akagenda akagenda agakubita agataha agataha nta kintu ajyanye agataha nta kintu azanye ahubwo ati dufite amasaka ateka amasaka tujye ariko narumiwe yego noneho mbyaye nyine ariko this wikojeje kuri mama tashwe wikojeje kuri basaza bawo yari mu ishuri kwari n'igihe nibagirwa guhamagara mbese umera umera nk'uwafashwe ni ego yego ubundi inzara iragenda nawe iragukubita ukazajya urya amasaka y'amamera ego ayimana irigisha we cyane nibutse abantu bahurikisha go wavuze nafashe kawunga ehe ndayisonga urayisonga ubwo irashya uyishyira ku ruhande ndacugusa mu gacupa k'amavuta ufata indi kawunga ku ruhande se ufata indi kawunga ku ruhande urakoroga nk'ukoroga ubunyobwa ushyira muri kandi wumva biryoshye Ale karare yego yego ari tekeri inzara
ariko umutwara kubwira ati ubwo nubwaje bushyashya so ubwaje bushyashya umfurawe none uhita umutware tumbwa ati hari ubundi bunyobwa bwaje bushyashya kandi Imana ikintu ikore yari ishuri ryayo yagushyize irazi ikabanza ikica mikrobe cyane ibyakwa byakugiraho ingaruka abana bakabyibuha koko yapimaga ibiro bigaye nacaga ku bantu kandi rudafite icyo kurya disi sosoma nido ati ubu nido ati ubu nido iramanitse nido nina nawe ukamureba ati yatunze nawe ati kawunga irakora sha kandi kaguhisha oya iraguhisha iteka nukuri nukuri yego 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 nukuri mamira vine rero yego yego ubwo niho nari ngiye kwinjira wabimenye cyane ubu rero mu buhanzi yego niwe wabikose ni gute rero Imana yakwinjije mu buhanzi uwo muhamagaro wawugize ute yego yego zirarera muri korali Imana ni kujyana muri korali burya ibigira ngo ngo yego yego kugira ngo yego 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 uzabibwirwa nuko igukura ku rwego rumwe gushyira ku rundi noneho icyo gihe turajyana yaragiye gukura indirimbo ye ku producer yego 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 ahogejeje ukora turirimbire kuri niyo yabikoze niko urimo kuvuga ni audio oya katunyirijeho ndagufasha nanjye nimba nkaza niwe wabikoze
Yego. Nukore. Haleluya. Yego. Haleluya. Yego. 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 Niwe wabikoze. Yego. Ndi. Niwe wabikoze. Ahugejeje ukorayo. Byarangiye. Aha. Uvuga ko Imana tuyihaye. No kuri niwe yabikoze. Nagasura dufite ni Yesu. No kuri. Kuba wabyara umwana ukatahana. Yego. Nukuri. Ahugejeje ukora rero. Ni nayo ufite video. Bayisanga he? Ufite video enye. Vuga ahugejeje ukora ni video ya mbere. Bayisanga kuri he cano. Ni Mama Ravine. Mamira. Nehe na Ravine ubwo kwandikamo ubundi Mami Ravine bahita bakubona gukanda ako kana muraba mumugiriye neza gukanda subscribe ukareba indirimbo ukongera ukaba wane ukongera ukayisubizamo yego aya nayo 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 yego indirimbo mu nzira yego mbona ubuzima naciyemo yego mbona nubwo ndi yego yego mwe tugushimiye ukore bisigaye nzabikorera kwibahisha gura kwararira umuntu nyayiko musatsi z'umuntu zikavuga kuko uwiteka wimaze ngo nirwe gukora yego nene ko wimuye yego nene yani kurwa ko ayayo ageje gukora mbaye ngushimiye mbaye tugushimiye sigaye bikorera kwibahisha gukora ibinyanya ibyo twisaba yego ndetse n'ibyo twibwira yego imbaraga zayo ziri zikoreramo iravuga bikaba iravuga bikaba yategeka bigakora yego wawe nta kintu wamuzaniye nyine birababaza ni ukuri ubayishimiye oya nibyo nayo ifite video bagiye
buri munsi Tafite umungeri Yego Yego Haleluya Yego Muri we Yego muri ni te ah Yego muri yoko imukamo zagukurikira uko watubereye ukugamo Amina nokuri yego numvise nabwira abantu ko muri Kristo tuje kandi ko muri Kristo harimo amahoro kandi ko Imana iturinda buri munsi Imana buri iraturinda buri munsi ufite n'indirimbo nziza ufite indirimbo nziza uzumvise ukazitega amatwi gahoro kumva message irimo ni message nziza ita ya message yakavuyo Yego.
urumva nguwe neza n'ukuri ko Kristo ari muri nje n'ari muri wowe yego Kristo ari muri wowe kandi nta gihombo gukorera imana n'ukuri nabwira abantu ngo ari cyo dukunda imana Kristo imana yaradukunze duha umwana wayo ari dupfuye urupfu rubi bavutse ku ngoma y'umucunguzi ubwo yamaze kwitanga igorogota wibuke ko kera umuntu w'umukene ngo yajyaga acungurwa n'intuma y'intungura intuma y'intungura ngo yayirukaga akayizana ntabuye yayiteye itanavunitse noneho ngo umukire akazana ikimasa cyiza intama akaba ari cyo ashyira umutambyi akamusabira imbabazi imana none turavuga cyane ni ukuri nta gihombo amena mama Ravine rero wakoze kuza kuduha ikiganiro ku Manda TV ku nzira ni Yesu TV kuri mama Ravine nayo ni ukuri Uwiteka aguhe umugisha ndagira ngo rero dusoza turimo gusoza ikiganiro cyacu abantu bumvisha ubuhamya bwiza aho Imana yagiye gukura kugira ngo Imana ikuronke aho yagiye kunyuza hose turagira ngo rero tubwire abamama bagenzi bawe batarakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza ni iki kintu ni ikihe kintu wababwira tugiye ku ijambo ry'ubwenge wabwira abamama bangana nawe bari mu kigero cyawe n'abari munsi yawe n'abari hejuru yawe ni kihe kintu wababwira kugira ngo dusoze ikiganiro batarakira Kristo n'umwami Yesu n'umukiza yego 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 yiheranwa n'agahinda yiheranwa n'ibibazo byo kuguherana ujye ubwira satani ngo satani winyihebesha ngo unyereke ibyo imana itarakora kuko hari ibintu imana yakoze byari bikomeye yego yihebesha kubera ko imana iracyandinze ndinze urupfu imana indinze mbese indinze ibintu byinshi bikomeye byatuma ntakiriho uyibwire ngo uko biri biraruta mbere yego kuko hari ibyifuzo ufite bikomeye ariko ujye wibuka ko hari igihe wasengeye kumera ukuri ubu ngubu yego ukuri ubu ngubu hari igihe wabyifuje kandi hari n'ababisaba kugira ngo bamere nkawe yego uri kwa muganga ari kwifuza kuba muzima niyo yaba nta mafaranga afite yego warifuza ubuzima yego umukene ari kwifuza amafaranga ufite amafaranga n'ubundi nta navuga ngo nta gihe tuzabaho mu isi tudafite ibyifuzo byaba byiza tunyuzwe n'uko turi yego tunyurwe n'uko turi usaba imana imbaraga zo kunyurwa dusoza rero ndagira ngo usengere abantu badukurikiye turabashimiye cyane mwe mudukurikiye abadukurikiye bari muri Amerika bari mu bihugu bigiye bitandukanye komande nye z'isi uyu yari mama Ravine wajya kuri channel ye turaza kwipininga mu kiganiro kugira ngo umuhe subscribe umukurikire urebe indirimbo ze urebe ibihangano bye byiza himbye tagira ngo rero usengere abantu badukurikiye ubundi dusoze ikiganiro ni karibu
nukuri imana ivuga bikaba urategeka bigakomera imana nkuyu mani watugemeye wo kuvuga ubuhamya bwawe mwami wanjye ibi byose tubikora kuko tugukunda kuko ari wowe wabanje kudukunda mwami wanjye mana yanjye nyemerera nukuri ukomeze kutugirira neza urengera abaduteze amatwi n'abari kutureba abari mu gihugu cy'u Rwanda n'abari hanze yacyo komeze kubagirira neza bari mu mashuri atandukanye abari mu ntambara zikomeye ubiyereke nk'Imana ishoboye byose abari kuguhamagara ari kubitabe kuko uri Imana ihamagarwa kandi ikabonwa nemerera mwami wanjye nk'uko ijambo ryavuze ngo hamagara noneho hari uwakumva nyemerera mwami uguhamagara wese arushe umuruhure urushye wese yaba umukobwa yaba umugabo yaba umusore yaba umubyeyi bose mwami biyereke areka abagize ibyago bahumurize abashonje bagaburire abambaye ubusobanuke mwami ababuze kivurira bose mwiyereke nk'Imana nukuri yica n'ukomeze kuyagura cyane nukuri twese utwagure kandi nukuri ijambo ryaravuze ngo icyatumye musiga ikereti ngo kwari ukugira ngo umwanya bitari bitunganye nemerera rero igihe nk'iki udushigaje mwami uduhe kutunganya ibitari bitunganye kugira ngo tuzaronke ubugingo buhoraho Amen. Imana ibaho umugisha mu kiganiro cy'ubutaha tuzaza n'undi tubabwira ni aho Imana ikomeje kutugeza. Twongera tubabwira ngo ni ukuri mukore subscribe kuri Mama Ravine ku Manda TV, ku Nzira ni Yesu TV, mugende mukoraho subscribe mudukurikira umunsi kundi kandi Uwiteka azajya abaho umugisha. Hanyuraho ibibwiriza byiza, ubuhamya bwiza, ibisubiza umuntu kugira ngo yongere asubizwemo imbaraga n'ubugingo kubwo kuronka Kristo. Imana ibaho umugisha. Mwari kumwe nanjye Emmy na Mama Ravine wemeye ubutumire bwacu. Imana iguha umugisha naho ubutaha.